neza abakunzi ba iPhone TV show muneze mute nizere ko mumeze neza ndatekereza ko abatameze neza Imana ikomeze ibakomeze muse komera neza ikindi abarwayi Imana ibakomeze ibakanda kanda ho murwaye mumere neza uyu munsi rero muri kumbe na mukanze dasanzwe kandi murabibona uyu munsi ndi mu kikoni uyu munsi nifuje ko dutekana inyama hari abantu bambwiye ngo ibirungo nashyizemo nta nubwo bari bari kureba umusafuriya kubera ko mu kameramani wanjye yari yagiye ni njyewe wari uri kwikamera byose ndi no kubikora rero uyu munsi nifuje kongera kuzibatekera mukareba nkabereka ibirungo nshyiramo kugira ngo dukomeze dufatanye kuryoherwa ndetse no gushyiraho ibintu byinshi bwa mbere rero ntarakomeza niba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel ya Yvonne wa kanda subscribe ugakora share ugakora comment n'ibindi byose bikurikiraho niba ubabwiye gukora ku nzogera kugira ngo ubone ibiganiro byacu dushyiraho bya buri munsi uyu munsi rero ufite inyama z'ihene ufite inyama z'ihene ahangaha na mapaundi atandatu ni inyama z'ihene ngiye guteka uyu munsi ziri fresh naziguze zitarajya muri firigo rero uyu munsi ibirungo ndi bukoreshe nabyo ngiye kubibereka kugira ngo ngiye kubyoza hano wenda harajagara ikuntu izi ni isombe zo naziberetse nari maze kuziteka uyu wari umunsi wo guteka ibiryo byinshi nyine ngashyira muri firigo mfite royiko ni spicy beef favorite so rero loyiko mure kuyibona mwayisanga mu mastowa ya nyafrika niho iboneka mfite the steak meat seasoning iyi ngiyi nayo njya nyishyiramo ni ikirungo cyiza kiryoshya inyama iki nacyo mwakibona muri oromati iki ngiki mwakibona muri oromati nimwo kiba iyi garlic salt ni tungurusumu ivanze na n'umunyu tungurusumu ivanze n'umunyu ariko ndaza n'ubundi kubereka iyindi tungurusumu ndi bukoreshe narara mfite ibitunguru bibiri nibyo ndi buze gukoresha bitewe n'inyama zanjye natetse uko zingana ibitunguru byo muzaho mwabibona hose muri fries muri oromati muri ama supermarket yose mwabibona mfite na pavuro ebyiri izo ndi bukoreshe ziboneka muri oromati mfite n'iki kirungo nababwiye si cyo ntabwo kijya kibura mu birungo byanjye nacyo kiboneka muri oromati mwagishakiramo mukakibona ikindi mfite magi nahisemo gukoresha magi irindwi magi zirindwi bitewe nibyo ngiye guteka uko bingana ikindi hano mfite tomato sauce imeze nk'inyanya ziseye ariko ya organiki ni organiki tomato sauce nagira na tomato paste ya organiki nayo tomato paste izi ngizi wazibona ahantu bita muri Costco cyangwa muri Sam's nagira na tungurusumu njye ntabwo nkunda gukoresha za tungurusumu ziseye kuko nasanze ziba zirimo amazi utazi n'igihe bazikoreye utazi n'ibyo bashyizemo njye nkunda gukoresha iyi ngiyi iri oruganiki niyo nkunda gukoresha ikindi mfite hano ni sereri ni izi ngizi sereri zanjye nizo ndibuze gukoresha mu byo kurya byacu tugiye guteka uyu munsi mu nyama nizo ngiye gukoresha nzikoresha ahantu hose mu sombe no mu bindi uko ngiye nshoborwa gukora ngenda mbikoresha byose nkuko nababwiye rero njyewe mpora ndi gukireninga kugira ngo imirimo itambana myinshi inyama zacu rero ngiye kuzoza nindangiza nzitogoseho iminota nk'icumi kubera ko ziri fureshi nta kibazo zifite ntabwo zirimo ayisi naziguze uyu munsi mu kanya niyo mpamvu naziguze nyine zitagiyemo ayisi kugira ngo mpite nziteka nzibereke zitetse so rero ngiye kuzoza nzishyire mu safuriya ntogoseho iminota icumi ndagarutse mbereke noneho uko njya nzikaranga nk'uko mwabibabwiye rero inyama zacu zimaze
zimaze gutogoswa nazitogosheje reka kameraman atwereke buno ukuntu zimeze noneho atwereke uko zimeze ubu murabona ko zimeze neza ntabwo nazitogosheje cyane kubera ko ziroroshye ni inyama zoroshye yari ihene yoroshye cyane ubu rero icyo ngiye gukora ngiye nimaze kuvanuramo amazi nashyizemo amavuta njya nkoresha olive oil njya nkoresha ubungubu ikigiye gukurikiraho ngiye gupfundikira kugira ngo inyama zacu zize guhindura irangi ndagaruka mu kanya mbibereke ukuntu bimeze ubu rero icyo ngiye gukora hano ngiye gutangira gukata ibirungo ngiye gutangira gukata ibirungo kanza n'akantu njya nkatiraho aka kantu nkanyanatiraho ndakata ibirungo ndi kubishyira hano ino ndanyishyize hano noneho akana nakasume njya nkoresha ndi gufatisha noneho ubungubu icyo ngiye gukora ngiye gutangira gukata ibirungo nabyogeje bimeze neza ubu ndatangiye mbafite ishashe hano shyiramo imyanda kugira ngo imyanda ye kuza kumbana myinshi nkuko nababwiye ko uko nsanzwe mbikora pavuro mekinga shuwa yuko imbuto zose zivuyemo ndashaka imbuto zose zivuyemo kandi ndaza kugira kudukatamo duto duto ko njye ntabwo nkunda kubisya hari abandi bakunda kubisya nabo ubwo nibyo bibaryohera ariko njyewe iwacu abana ndetse n'umutware ntabwo dukunda ibitunguru bisaye biri mu nyama cyangwa ibitunguru ngiye mbisya mu kugira ndi guteka isombe gusa kata kuriya duto duto kubera ko mpamvu ari bo bisike ibyo ni nk'ibisanzwe kata duto duto inyama z'ihene zisa n'izitahinduye ibara reka kameramani wacu atwegerereze ngo zirebe neza zahinduye ibara zisa neza ubu ahagiye gukurikiraho gushyiramo ibitunguru ibi bitunguru rero murabibona harimo za sereri harimo za pavuro harimo na ya ntuza
ya tungurusumu ubu ikigezweho no kubishyiramo ikigezweho no kubishyiramo noneho ngira ngo apfundikiraho gatoya ndaza kuza kugaragura ndangiza apfundikiraho gatoya kugira ngo uze kuza kongera kugaragura bisa n'ibyahiye ibitunguru ko inyama zo zahiye zari zoroshye cyane niyo mpamvu zitogosheje iminota mikeya. Ok, comme on le voit, on a gardé un peu de gagner, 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 on a gardé un peu On va faire un bon travail. Tomato sauce, Tomato sauce. Then, as I got a gura, I'm going to go to the camera. I'm going to make a sauce. Wairisha umuceri, wairisha kawunga, wairisha mbese ibintu byose. Ya, kanya ngiye kuza kubwira, kumvira ukuntu iri bube imeze. Njye kumenya wakoze. Ya, ushyiramo akandi gakeya.
kuri cya kirungo kugera nayo tugushanyije umunyu yashyira kandi na keya gusa okay agira ibirungo n'uruhande uruhande rumwe sosi yacu murabona ukuntu imeze rero sosi yacu amwe murayibona nyine kameramana yegerezeho cyane mureba ukuntu imeze rwose asa neza cyane ok ndagarutse mu kanya mbereke imaze gutogota uko iri bube imeze uko muri kubibona rero sosi yacu irahiye meze neza najimije amashiga meze neza njye kubumbira uko bimeze mbumbira uko bimeze ibyo ngiye kurya ni ibi ni ifiriti amakaroni ndetse n'izi nyama natetse n'isombe namwe murabibona rero ukuntu sosi yacu imeze neza ubu ngiye kuyaruraho izi nyama nitetse ziri ku ntengo hakuza kanze mbumvire nze mbumvire uko bimeze ndaje mbabwire mu kanya uko bimeze so rero nk'uko nari mbabwiye ngo tugiye ku meza ngiye kubumvira uko bimeze iyi ni firiti ni amakaroni ni inyama ndetse n'isombe rero mbere y'uko dufungura n'ubundi reka dusenge noneho niturangiza tubone dufungure mbabwire uko inyama zari zimeze mbabwire uko inyama zari zimeze katubanze dusenge mana data wa twese uri mu ijuru turagushimye turaguhimbaje tugushimiye ifunguro waduhaye uryeze uritunganye urishyiremo ibitunga umubiri kuko ibitunga ubugingo bituruka iwawe mu ijuru wibuke n'abatabibonye kuri ino saha washakishirize abatabonye icyo guha abana washakishirize mwami yesu ibi biryo byakozwe n'intoki z'abana b'abantu uhumanuremo ikibi cyose cyahumanya umubiri mu izina rya yesu ahubwo bitugwe neza mu mubiri kugira ngo tubone imbaraga zo gukora ngo tubone ibindi ngaho urakoze rero bantu natwe muri byose mu izina rya yesu amen kamumvire rero kenegi mipepato nababwiye yuko ngiye nkunda urusenda n'ubundi ngiye kurya ari uko nshyizeho agasenda ubundi mbabwire uko byifashe uko byari byifashe kanakabanga ko mu Rwanda ya imana ibyeze imana ibyeze koko mana ko ndi kubona se bintengushye kanumva agafiriti ko bigendanye ubu kigezweho rero ni inyama cyane ko arizo nanatetse uyu munsi nshaka kubumvira uko zimeze z'uyu munsi manza bishyushye kuri biraryoshye cyane so mwakoze kunkurikirana uyu munsi imana ibahe umugisha
no muri tuzaje tugenda tubagezaho bimwe na bimwe mwagiye mudusaba. Tuzatugenda tubibagezaho nkuko mwagiye mubidusaba. Rero kuri uyu munsi nanifuje ko tujyana mu kikoni tugatekana inyama. Nkabereka ko nari nazitetse ubushize abakunzi banjye barambwira ngo ntabwo bagiye babona ibirungo nashyizemo neza, ntibarebaga mu safuriya. Ubu ndavuga ati reka nzazisubiremo, kameramani wanjye ahari kugira ngo amfate neza ko ninjye wari uri kwifata, yari yagiye ku ishuri. So rero mwakoze cyane kunkurikirana, ndizera ko namwe muri buryoherwe muzatryinge, wenda ushobora kuba wabiteka gukundi kuntu nawe uzatryinge ubiteke nka gutya wenda nabitetse nabwo wumve yuko biryoshye. Hari abandi bambwiye ngo nzasubire ngo musamaki ngo nzongere nteke isamaki tena, nabwo nzongera nta kibazo, nzongera nyibatekere nk'uko mwabyifuje. Ariko kuri uyu munsi mwakoze kubana nanjye, Imana ibahe umugisha. Rero niba ari ubwa mbere nk'uko bisanzwe turangiza, niba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel ya Yvonne, wakora subscribe ugakora n'ibindi bisabwa byose kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu dushyiraho bya buri munsi. Imana ibafashe, mwakoze cyane, mugire ijoro ryiza, abandi mugire umunsi mwiza, Imana ibarinde.